aya yari umugabo koko nukuri oya rutahe wavangura umuntu n'umututsi bose bari kimwe Rwanda rwubatswe n'abanyarwanda mu bihe bitari byoroshye rugenda rwaguka muri ibyo bihe bitari byoroshye rubikesha intwari zo mu ngeri zinyuranye kuva kera kose abanyarwanda bari bahuriye ku rurimi rumwe n'umuco bibumbira mu muryango umwe bafatana urunana basangira kabisi n'agahiye maze baruteza imbere rwamamara mu karere k'ibiyaga bigari kumenya no kwamamaza intwari z'u Rwanda kugira ngo abanyarwanda bajye bazibuka bazikunde kandi bazikurikize no guha icyubahiro agaciro k'ibikorwa byiza no kucyitangira icyo nicyo cyatumye leta y'umwe bw'abanyarwanda ishyiraho umunsi ngaruka mwaka wo kwizihiza abanyarwanda bahize abandi mu kugaragaza urukundo rw'igihugu no kurangwa n'ibikorwa by'indashyikirwa bifitiye abanyarwanda bose akamaro kuvuga intwari z'igihugu intwari z'u Rwanda na abantu bakoze ibikorwa by'ubutwari bihebuje byagiriye igihugu akamaro n'abanyarwanda benshi akamaro kandi bakabikora mu bwitange ndetse rimwe na rimwe bakaba bahasiga n'ubuzima bwabo kandi niyo bahuye n'ingorane runaka ibatezuke kuri gahunda babihaye kugira cyangwa ituma bagera ku ntego babiyemeje ni muri urwo rwego rero ubutwari bwashimangiwe mu muco w'abanyarwanda kuva ku gihe cy'abakurambere bacu n'uyu munsi rero tukaba twifuza yuko uwo muco w'ubutwari wakomeza gushyigikirwa ugashimangirwa ukigwa ugatezwa imbere kuva ku bana batoya kugeza no ku bakuru kuko giye kubwanje ubutwari ari ububasha bwo gufata icyemezo cyo gukora icyiza atari ugufata gusa icyo cyemezo ahubwo n'ububasha bwo kukigumamo kuko nibyo bita no kugamburura kugamburura bivuga ko wari warafashe icyemezo cyiza wagera ahantu imbaraga zikanga ugahita usubira inyuma rero kugamburura biterwa n'uko hari imbaraga uba wibuzemo akenshi na kenshi usanga imbaraga tubura mu byemezo twafashe zituruka ku byo twabuze tukiri batoya amarangamutima birashoboka ariko byaratekerejwe niyo mpamvu hashyizweho inzego zitandukanye zishyira abantu mu cyiciro runaka cy'ubutwari hamaze kuba isesengura rihagije ndetse abanyarwanda benshi babigizemo uruhare ni muri urwo rwego hariho na komisiyo ishinzwe gutoranya intwari z'igihugu iyo komisiyo ireba amateka ya buri muntu ikareba ibikorwa yakoze bimuvugwaho by'indashyikirwa hakaba ubushakashatsi hakaba gushaka amakuru koko nyayo afatika mu baturage mu banyarwanda komisiyo nayo ikabijyaho ikabisuzuma ariko nayo ntabwo ari ifata icyemezo cya nyuma komisiyo amakuru yakusanyije yashyikiriza inama y'abaminisitiri ikaba ari ifata icyemezo cyo gukora urutonde rw'intwari ariko byanyuze muri izo nzira ndende ni inzira ndende mu by'ukuri ku buryo niyo hari uwashaka kugira amarangamutima ntabwo yabishobora kuko binyura mu bantu benshi ntabwo ari umuntu umwe si babiri nta nubwo ari itsinda rimwe ry'abantu urumva biva mu baturage bikagera muri komisiyo kagera ku rwego rw'inama y'abaminisitiri ntabwo aho hantu hose hashobora kuzamo amarangamutima ibyiciro by'intwari z'u Rwanda birazwi icyiciro cya mbere kirimo intwari z'imanzi icya kabiri kikabamo intwari z'imena icya gatatu kikabamo intwari z'ingenzi
intwari z'imanzi rero ni intwari z'ikirenga zagaragaje ibikorwa by'akataraboneka birangwa n'ubwitange akamaro n'urugero bihebuje byo ku rwego ruhebuje rwo hejuru ikindi navuga kuri uru rwego rw'imanzi ni uko hashyirwamo intwari zitakiriho za zindi zifite ibyo bikorwa by'indashyikirwa byakozwe bidashobora guhungabanywa n'ibindi bikorwa bibi cyangwa se iyo ntwari ikaba yagira ibindi bikorwa bibi ikora bikaba byakwangiza na bwa butwari hakaba rero n'intwari zimena nayo ikaba ari intwari mu by'ukuri nayo ikora ibikorwa nk'ibyo intwari y'imanzi ikora ariko mu rugero rukurikiyeho ni ukuvuga ngo ntabwo biba ari ijana ku ijana nk'intwari y'imanzi haba hari ibyiza byinshi yakoze ariko hakaba wenda harimo n'intenge nkeya ntoya wenda zidakabije cyangwa zanababarirwa ariko ntabwo baba bari ku rwego rumwe Moutarin est enfin baptisé solennellement en 1943. Rudahigwa yabatijwe na Musenyeri Léon Classe kwa 17 kwa kire 1943 yitwa Charles Léon Pierre abyarwa muri batisimu na Pierre Rickman wari guverineri mukuru wa Congo Mbirigi na Rwanda Urundi abatiranwa na nyina Mugabekazi Nyiramavugo Kankazira de Gonde Gicanda Rosary we yari yarabatijwe akiri umukobwa Yize mu ishuri ribanza ry'i Nyanza kuva mu mwaka w'1919 kugeza mu 1923. Iryo shuri ryari rigenewe abana b'abatware riyobowe n'ababirigi Defawe abanyarwanda bitaga Sebiziga na Renard bari barahimbye Bwanakweri. Yahawe n'inyigisho yihariye y'ururimi rw'Igifaransa yahabwaga bene Musinga. Ari amashuri yize hari n'ibyo yigishije yabibayemo umuhanga igifaransa nicyo yigishijwe n'abafratiri batatu witwaga Ruberti Sekaryongo niwe wabanje hanyuma bukeye haza undi witwaga Pascal Ngoga n'uwa gatatu witwa Evariste Gatera abo nibo bamwigishaga abuye igifaransa akimenya kuruta ndetse abo muri groupe scolaire Umwami Mutara Rudahigwa Charles Léon Pierre mu buto bwe yabereye umukarani umwami Yuhi Musinga hari nawe se kuva mu mwaka w'1924 kugera mu 1929 ntiyigeze amucikaho nk'abandi bahakirizwaga ku bazungu harabitoterezwa arakeneshwa yabaye umutware wa Nduga na Marangara mu ntara y'Amajyepfo ahahoze ari prefecture ya Gitarama mu mwaka w'1929 Musenyeri Classe yaramwiyegereje haramwigisha hamutegurira ku umwami w'umukristu umwumvira abari nawe umubatiza yimitswe na guverineri Voisin kwa 16 Gushyingo 1931 se Yuhi Musinga amaze gukurwa ku ngoma ku ya 12 Gushyingo 1931 Musenyeri Classe wari umukuru wa Kiliziya Gatolika y'u Rwanda yabigizemo uruhare rukomeye yakomeje no kuba umuyobozi w'umwami mushya no kuba umujyanama w'ikirenga wa leta mbirigi mu Rwanda Mutara Rudahigwa yamaze kwima aca iteka ry'uko abanyarwanda bagomba kuyoboka idini gatolika urukiko rw'umwami Mutara Rudahigwa yarabereye umucamanza mukuru nirwo rwari rukuru mu nkiko zindi z'abanyarwanda yaharaniye ubumwe bw'abanyarwanda arwanya akarengane mu rwego rw'ubutabera agahana yihanukiriye abarenganyaga abandi yarugaragajemo ubutabera ku buryo atihanganiraga akarengane umuntu yavaga iwe nkuko nakubwiye ngo yavaga mu kinyaga akaza kuregera Rudahigwa ku musushefu kanaka ya mu myatsi nkazi noneho Rudahigwa akamubaza ati utuye mu kinyaga hagana hehe
akamubwira ati urukiko rutangira kwa barukora kwa kangahe ati n'uyu munsi unuyu ati genda icyo gihenza gusanga mu rukiko mu gitondo akava inyanza akaza mu kinyaga uwe agacurubanza akicara ku ntebe agacurubanza yatsinda nkari so musushe fa murenganije yatsinda yibara mutwaye inka akamuhi inka inshuro ebyiri atsinze rudahekwa akamucwa uwo musushefu inka yibara mutwaye inka ebyiri akamuhenye ati we ngo ni ukwiye guha siho kwe kumutwara inka akaba yakundaga abanyarwanda benshi bose pito ntabwo yari umutegetsi usanzwe kuko iyo acaga urubanza ari umuhutu uburanye n'umunsi w'ushefu bugoyi baburana umurima baraburana baraburana biraza bigera mu rukiko rwa Rudahigwa rwo hejuru Rudahigwa arabireba asanga birakomeye arabatungura afata imodoka ajya bugoyi uwo muhutu atsinda uwo mutware urwo ni urugero rumwe nguhaye umucamanza mwiza ahubwo wabatangaza kuko ntabwo wajya kurega kuko yari afite ntibabanje kugera ruriya rukiko rwegeranye na banki ya populaire iriya nzu y'amatafari niyo yabanje mu rukiko abana n'undi witwa Gasendanyoye wakomokaga hariya muri Nyaruguru nyuma yaho nibwo haje undi wamusimbuye yari umuntu ushukanyije kandi ushaka uburyo ubucamanza bwe bwumvikana nako bose nako bashobora guca imanza neza batafefeka bataryamira yagize umutima wa kigabo ntiyatinya guhangana n'ababirigi bari bamufiteho ububasha aharanira ubwigenge bw'igihugu cyane cyane nyuma y'umwaka w'1952 yayoboye igihugu mu bihe bikomeye byo guhangana n'abakoloni abakoloni bamaze ndetse no kuvana ku buyobozi isumubyara Yuhi Musinga baramuciriye n'ishyanga niwe wamusimbuye akiri na mutoya aba mu bihe bikomeye byo ku navuga mu gihe cya mbere cyo kwibombarika ku bakoloni ariko agenda biga buhoro buhoro aza kubona ko nta cyiza bifuriza u Rwanda uretse ahubwo kugisubiza inyuma no kwimakaza umuco w'amacakubiri ahangana nabo ubutwari bwe nemera nuko yagize ubutwari bwo kwihanganira ko kwereka abanyamahanga bagiriye n'abisi kandi bakamushyira kuri uwo murimo kandi akabishobora yemera ntiyabigira ngo asare ubwoba abigirana ibitekerezo by'uko yashaka kuzarenzaho rwose ku byose atashoboye kandi Rudahigwa uwo muzungu wakoraga ikintu kibi yaramuhambirizaga uwo munsi akataha iwabo akagenda ibyo ntiyabitinyaga twari bwe bugaragarira kuko yimye mu gihe kibi cyane kuko yimye se Musinga abazungu bamaze kumucira ikamembe cyabaye ikibazo gikomeye cyane kuko se Ababiligi baraje bati dusinyire yuko u Rwanda ruduhaye ariko ukomeza urutegeke arababwira ati babona ko ari umusaza utabizi atese nimara gusinyira ko ndubahaye nzaba ngitegeka iki bati rero Ruduhe turabigutegetse kuko nibo bategekaga ati simbasha kurubaha kuko nanjye naruhawe n'abanyarwanda sinarutanga abanyarwanda atari bo bavuze ngo rutange ati ahubwo mujye kubabaza
bati nuko dushubije bati turakwica ati munyica ariko sindwa bati turaguca ati munshi ariko Rwanda se narutanga kuko atari urwangero rw'abanyarwanda abapadiri nabo bati ntabwo kiriziye zayobokwa utagiye imbere y'abantu bawe nguze mu kiriziya bagukurikire none ngwino mu kiriziya ati mfite idini yanjye ntabwo nayireka ngo mfate idini yanjye ariko abantu nimugende mubigishe umuntu azihitiremo kubayoboka cyangwa se kuguma mu idini ye ati naho ugiye ku giti cyanjye ntabwo nareka idini yanjye bati turaguca ati munshi gukorera uko bamuciriye kamembe ntabwo Rudahigwa ajya ku ngoma yabihawe na se ahubwo n'abazungu n'abapadiri babimuhaye urumva rero yuko hari ikibazo gikomeye kwimikwa n'abaci Yesu cyari ikibazo nabo rero icyo gihe barabitekereje ngo bashyireho repubulika basanga abanyarwanda bazabamerera nabi bari bagikunze umwami wabo batireka tubiho umwana we ariko urabyumva ntibabimuhaye bamukunze nabo babonye yuko bibatera ikibazo nibatamuha ubwami reba rero kugira ngo wimikwe n'ababanze gucaso arabireba rero asanga abazungu babarusha amaboko atandukanye ibitekerezo na se ati data ari mukuri ariko twarushirwa mu buko kandi ushirwa mu buko arayoboka yemera kubayoboka kugira ngo Rwanda rumare kabiri ariko atabikuye ku mutima ni ubuhanga aho kugira ngo abantu bashire nicyo gihe abanyarwanda bashatse kurwana Musinga Musinga arababwira ati mwirwana kuko twarushirwa mu buko baranyica namwe babice dushire reka dutabarire Rudahigwa rero yima muri icyo gihe kibi cyane yima ayobotse abazungu kandi atabayobotse kandi rero uko bari barushije amaboko niko nawe bamurushije amaboko nibo bamwimitse atabafashe neza atabumviye bajyaga kumugira uko bageze se gaho ubutwari bwe bwatangiriye abatabyumva rero babona kuko se yabaye igicucu yabaye igicucu yanze gutanga u Rwanda Rudahigwa ntiyabaye igicucu ngo yemere kwima ingoma kandi atayishyizweho na se ariko arabireba kwemera gutsindwa ariko ntuve ku ntego yawe Musinga yanze gutanga u Rwanda umuhungu we yanga ko rufatwa n'abandi arayoboka n'u Rwanda ruracyariho yagaragaje gukunda igihugu no gushyira imbere ubwigenge bwacyo agaragaza ko imitegekere ya gakondo yahinduka igashingira ku matora no ku mitegekere mishya y'igihugu yagize ubutwari mu byerekeye guteza imbere umuco n'uburezi guteza imbere umuco yashyigikiye Padiri Kagame Alexi amwoherereza mu nyakibanda abasizi abisi abacuranzi binanga n'abandi bahanzi ni wategetse abiru kubwira Padiri Kagame ubwira umaze arabwandika ndetse abasha no kwandika ibyerekeye inyandiko z'ibyakera by'u Rwanda mubitoyima hanzi rudahigwa Diriyo waraye rukanika igitero Diriyo waraye nkubito imanzi Icyo muziho cy'ingenzi nuko yakundaga ibintu by'umuco cyane kugira ngo abantu bamenye kubyina bamenye kuririmba bamenye guhamiriza
ibyo yarabikundaga cyane akabishyira imbere cyane. Hanyuma abatwarire bamutwariraga hafi ya bose bari bafite amatorero. Hari itorero muri Nyaruguru ryitwaga Imbabazi Abahizi, ari naho narerewe nkiri mutoya. Muri ako kazi ke katari koroshye ko kuyobora igihugu, yakoraga uko ashoboye agahuza Abanyarwanda nyuma y'imirimo, ariko agashishikariza n'Abanyarwanda ko nyuma yo kuzuza inshingano zabo zisanzwe za buri munsi bajya bahura bagatarama bakaganira, kandi mu buryo bwa Kinyarwanda. Mu buryo bwa Kinyarwanda umuco w'u Rwanda yahoga agaciro gakomeye, ariko nanone agashishikariza n'Abanyarwanda no gukora siporo, baba bato baba ari n'abakuru. Nawe ubwe yarayikoraga, yakinaga umupira w'amaguru, yarahigaga, yakundaga n'imikino yindi itandukanye, kumasha, gutegana, gukirana. Batubwira rwose ko yayitezaga imbere cyane, ndetse agakunda no gutumira urubyiruko n'abagabo bakarushanwa. Yari afite n'ikipe y'umupira w'amaguru hari i Nyanza, kandi yajyaga mu marushanwa haba mu gihugu haba no hanze. Bajya batubwira ko ikipe yakundaga kujya mu bindi bihugu duturanye, kujya guhiganwa n'amakipe y'ibindi bihugu, kandi akenshi yatahanaga intsinzi. Muri icyo gihe mu kipe yitwaga Murekura nawe yarakinaga. Agakunda rero ko mugira uruhande nkamuduburira, kudubura murabizi. Ntabwo narafiriye mu kipe y'umwami, nabaga disitiribiteri. Agakunda ko mba disitiribiteri we, ntabwo najyaga ahandi nagomba guca mu mwanya arimo. Umurego wera ngufuranishemo ngushinzemo ukuboko ntiwananogeye kurega inkokora nkanga umurindi hasi ndarekera. Inkuba ziseza hejuru y'icondo kibatsi kicana mu rubega, intoki zifaze zifunga zirashya, imisakuru mucanamo inkori nkongera avuga mu gihengeri mu gihumbi cy'inkura zacana inkekwe. Agera hasi yakongotse abo batinya kumukora, batuganya yewe n'inkotanyi cyane n'umureke mwe kumukurira isigaye. Nabyo bimurara inkeri bamaze gusinde nkabwirwa bisingiza uwantanagiye. Nuko twinikizaga imbere y'umwami. Mbere y'uko tujya mu Bubiligi muri 58, twabanje kujya muri Gatanga, aho bitaga Gatanga nyine muri Congo. Ubwo hari muri 56, hari habaye umunsi mukuru bitaga Festivite de l'Union du Haut Katanga. Twavuye aho ngaho twabaye aba mbere, abari bakinnye aho ngaho bose twarabarushije. Abantu mbese batubaye hafi nibuka, nabo twajyanye nabo barabizi, ni Abarusiya. Abarusiya bari bafite abaririmbyi 150, baririmba neza cyane, ubuhanga bukomeye cyane, ariko ntabwo batugejejeho. Twarabarushije cyane ku buryo twatashye. Tugeze muri iryo cumbi ryacu aho twari ducumbitse, noneho umwami arahadusanga wacu Mutara, atubwira nyine uko byagenze. Nuko atubwira ati ntabwo mwankojije isoni, ati u Rwanda rwatsinze, ati nitugirane iwacu kandi niko tuzabivuga. Umwihariko we yari ugushimisha Abanyarwanda, gushimisha abaturarwanda bose, kandi urumva ko umupira ari ikintu gishimisha cyane. Yakundaga umupira cyane. Hari ishuri yari yatangiye gushyiraho, yari yubakishije hariya Igatagara. Iryo rero ryari iry'abapadiri b'abayezuwiti. Bararyubaka, bariretse rigeze, amadirishya ageze, nibwo bagandishije abatware bari bahari b'abasaza, bati iryo shuri ni ribi, ntabwo kuko ryarira iki.
niko bagitaga bayabyanga bavuga ko ngo nta umwana uzavamo ngo abe nk'umuntu ahubwo azaza asanga inyamaswa nta mutima mwiza bazaba bafite kuko nta bushyirize tubuzaburimo abapadiri babigiyemo bera hanyuma noneho bimugeraho rero arababaza ati icyatumye muryanga abaza abasaza batwaraga ati ni uko abazarivamo ntibigishijwe iby'ubukirisitu ni babi cyane bazaza bamera nabi igihugu ati mwabigoye nande abapadiri babivuze ati mwambwira umupadiri wa utageze muri rayiki wabo ko bose nje ko bizeyo ati basi ati nimuyireke kandi muzarivumba abagomba kuzajya kuryigamo rero bari baragiye mu muri gurupe hariya i Butare muri Grand Seminari ariko bacumbitsemo bazaryigamo hari hanyuma barabyanze rero nibwo ryagiye i Bujumbura kuko bagiye kuzarivumba kuri koleje ya Saint Esprit i Bujumbura yagendaga mu mashuri aho abanyeshuri bari yagomba iyo yahajyaga hose yagomba kugira mu mashuri ari aho ngaho kandi akerekana ko yahageze asinya muri za jurunali kayidaperi akabisinyamo kugira ngo yerekane ko yahageze aho hose iyo nzira yanashyigikiye ishuri ry'abayisilamu ryitwa Intwari riri Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Icyo gihe Rudahigwa hari ishuri rya mbere bari biboke abasilamu bivuye ku nkunga y'abahindi bari hari abitwaga Barajyani. Hanyuma Rudahigwa aza kuritaha, aje kuritaha aravuga ati rwose kuva uyu munsi ntibazongeye no kubita Abaswahili muri Intwari, nanjye ndabubaka irindi shuri iruhande. Niryo shuri ubona iruhande ryari rimennye beto iryo yaratangiye. Hanyuma rero yaje kwitaba Imana ari uko ritararangira ariko yari yaritangiye. Mutara Rudahigwa yitaye cyane ku mashuri, yashinze isanduku fo Mutara yo gufasha abana b'Abanyarwanda aho yafashije abatari bake. Hakurikije ibikorwa bye bitandukanye, abazi uyu mwami bahamya ku butwari bwe budashidikanywaho. Aya yari umugabo koko. Icyo gihe yimye ndi muto ariko ndi mukuru z'ubwenge, nuko nkura ari ku ngoma bituma mumenya uwo ari we n'imikorere ye n'imibereho ye. Erega ibyo nkubwira by'ubutwari bwe ni uko yakundaga Abanyarwanda agakunda igihugu cyose, mbese nkubwire akanga uwahohotera Umunyarwanda. Ubwo kandi ubutwari kugira ngo kuri umuzungu mu gihugu amwamwiruka kuko yahohoteye Umunyarwanda, sinumva atari ubutwari. Yarwanye n'intambara ikomeye yo kohereza abanyeshuri muri kaminuza z'i Burayi Ababiligi batabishaka, ashyigikira n'amashuri adashingiye ku idini Ecole Laïque bimuteranya n'abapadiri. Babirara bariya na babinagwaho babohereje. Nari mu nama nkuru y'igihugu ajya i Buraya, yatangiye kuvuga independence. Ababiligi baramubwira bati aba bana nta twabuze amafaranga yo kwiga ntibatahe. Ati ntibataha, yatangiye kurwana nabo nk'uko se yarwanya nabo. Ati ntibataha, babonye bakomera bati amafaranga bahabwaga ya Bruce turabaha igice. Ati mwabamenyereje aya mafaranga murari rapfa ntibazabasha kwiga. Bati naho rero arazaza mu nama y'igihugu biravota ngo igihugu kibarihirije. Igihugu kirabarihirira bariga bararangiza. Rudahigwa yari umwami ukunda igihugu, yakundaga Abanyarwanda cyane. Yari intwari, ntiyatinyaga. Icyo ni ikintu kimwe.
kandi ntiyakubanaga ntiyakubaganaga kandi yagiraga ubutabera iyo kuko icyo gihe nyine cyari cyo gukubita iyo wagiraga amafuti yaragukubitaga warangiza akakugabira ariko nzi ibyo yakoze byinshi ko bwari ubutwari kabisa ibyo yakoze byinshi nukuri niwe wiyise iryo zina ngo niruguza kurinda niko yari niwe waryiyise byavugaga ubutwari bwe ihoteli y'abanyekongo yo kuri Goma nta munyekongo wageragamo muri Kongo baramwubahaga aragenda ajya mu hoteli abwira mubatizana inzoga ati ntiyarazi Rudahigwa ati ataha ntambwira ngo uruhanywere inzoga ati zana inzoga mubo arashidikanya araterura kubita hasi kubita undarirwa nka zana inzoga aragenda abwira shebuja araza ati gakara uwo ninde waje muri iyi hoteli ntiyarazi Rudahigwa araterura urakubita yari afite imbaraga agakubita arangije karambara arahari binywera inzoga kabyutse karagenda gatelefoni Bukavu niho hari hakuru niho guverineri yarari ati hari umwirabura waje mu hoteli yanjye arankubita kandi nta birabura bahagera ati ninde wagukubise uwo mwirabura mbwira uwo ari we ati bambwiye ngo n'uwitwa Rudahigwa ati ngo haya amasaha 28 ntuburi muri Kongo utahe iwanjye abanyekongo barahiraga Rudahigwa hoteli barayihokamo baragenda bayinyweramo umusaza Maboneza wagize amahirwe yo kumenya Rudahigwa yatangarije televiziyo y'u Rwanda ko kimwe mu biranga ubutwari bwe ari uburyo yitwaye mu nzara ya Ruzagayura bamwe bita Matemane yo mu mwaka w'1942 kugeza mu mwaka w'1944 uko yabyitwayemo muri Ruzagayura yabaye muri 44 Rudahigwa yajyaga muri Kongo kujya kuzana ibishyimbo hazaga imodoka zitoye nk'umurongo zigeze kuri 200 zizanye ibishyimbo zizanye ibiribwa byose bakaza bakabishyira mu Rwanda hose aho ngaho bakarya kandi zaragendaga zikongera zikagaruka noneho yamereye n'aba babiri icyo gihe Ruzagayura ababwira ati mwabahingishije aho batagomba guhinga babuza guhinga mu mibande muhingisha mu mpinga z'imisozi hatera none nimubashakire ibindi barya cyangwa umusubiri wanyu ubwo rero afata umuheto yajyaga guhiga ibinya aho inka zitari akaca ibikoko imbogo ibiribwa by'impongo n'ibindi akohereza imitumbi aho hantu hatari inka abantu bandi nabo avuga ko bagomba kujya muri za misiyoni noneho abashefu bari hafi aho bakajya boherezayo ibicuba by'amata n'amabuguma y'inka babagirwa none se ko yajyaga kubakira utuntu tubatunga mu matyazo hariya bakahubaka utuzu kuva inga ndore kuva hariya kuri serekeri kuva kuri serekeri yari amazu kugenda kugera ku kuri kariya gasozi bita ngo ni ku kanazi hariya yari amazu bubakiye abayuku bakajya babatekera yajyaga kubasabira ibiryo bakabatekera umwami Rudahigwa yafatanije n'ubutegetsi bwa leta mbirigi mu mirimo yose yatezaga imbere u Rwanda yitaye cyane ku guhingisha imyaka ngandurarugo irwanya inzara n'ibihingwa ngengabukungu nk'ikawa yaguye umutungo w'igihugu muri rusange ashyira mu isanduku y'igihugu amafaranga avuye mu murima wa pireteri wo mu Kinigi wategekwaga n'inama nkuru y'igihugu yabazaniye iterambere rya cyane abantu bose bamenya gukora umuto wo gukora w'abacengeje agabanya abereka ibyiza byose bagomba gukora mu Rwanda bakamenya guhinga bakamenya korora mbese ibyo bintu uko ari bibiri atangira kwigisha abantu gucuruza nibwo batangije amaduka bitaga Centre de Negoce ubaka nka za Ruhango za Buhanda kuko ubundi ubucuruzi bwari ubw'umuhindi n'abagiriki gusa abanyarwanda bakabakorera abigisha kwicururiza ubwabo
rimwe ajya Bujumbura ahura nabo bagiye kurangura kandi amafaranga yabo batwaye mu ntoki atubuse umuntu aje akayabambura nuko aragenda asanga umuhindi bari baziranye aramubwira ati aba bantu bagiye baza ubaha ibintu umuntu akubwira amafaranga ye noneho amafaranga bazajya bayanyuza mu biro byanjye nagiye nyakoherereza Mutara Rudahigwa akimara kubatizwa yakomeje ubukristu abera urugero abanyarwanda mu kwemera abenshi baba abakristu umubano we na kiliziya wageze ku rugero ruminuje ubwo atuye Kristu umwami ingoma z'u Rwanda kwa 27 Ukwakira 1946 byabereye I Nyanza ku munsi mukuru wa Kristu umwami mu 1947 umushumba wa kiliziya gatulika papa Pio wa 12 yoherereje Mutara Rudahigwa impeta y'ikirenga hariwo mudari wa mutagatifu Gregory mukuru wo gushima ibikorwa bye bya gikristo ah Kristo Rwanda nari impari nari nagiwe haza abazungu n'abapadiri babiri ariko abazungu simbaza amazina yabo ahagarara imbere yiwe aravuga ati u Rwanda nduhaye Kristo nduragije Kristo n'umubyeyi Bikira Mariya azarubere umwamikazi warwo maze rero yewe nkabona ko urwanya u Rwanda atazarushobora muri icyo gihe bamwe mu bamisiyoneri n'abahagarariye leta mbiligi bagiranye ubwumvikane buke na Rudahigwa pe ayo mashuri yarimo amafuti umunye amashuri yarafitwe n'amadini umwana ntabwo bamwemereraga niba atari mu gatulika ntabwo bamwemereraga kujya mu ishuri ry'abagatulika mu gatulika niho bamwakiraga atari umukereka abanje kubatizwa niba atabanje kubatizwa abadivantiti ntibamwemeraga urumva guhate umuntu agiye mu idini abiguze kugira ngo abone ishuri bose agiye mu idini ngo kuko mwaje abantu bagiye bagiye mu madini n'ubu bakabara abapagane ntibayagiyemo babishaka akagenda ati mumbatize kugira ngo abone ishuri atangira andi amashuri libre abarayike abanyamadini baramurega ngo azanye amadini y'abakomunisti kuko icyo ubukomunisti bwari bukomeye kandi abazungu bangaga umukomunisti bikomeye cyane bati yazanye ubukomunisti ayo mashuri bagakubita abantu bayintambarira rota ariko aranga buke yubakira abaswahili bindi ishuri buke atangiza ishuri hariya ahareta riyama aha higitarama niwe atangije ririya shuri ngo abantu bajye ku abana bajye bajya kuhigira indimi azana abantu bo kubigisha igifaransa n'icyongereza bukeye abagatulika biyemeza kubaka kaminuza igatagara barayubaka bayigejeje hagati batumva Rudahigwa yatumereye nabi igihe kizagira u Rwanda ratwirukanemo reka tu iri shuri turijyane I Bujumbura kuko Bujumbura bari barayigize bameze nk'abayibuze barayigize yabo Rudahigwa agiye kumva yumva ngo ishuri batamubwiye ryari rigeze hagati kaminuza ya mbere mu Rwanda bumva ngo barijyanye I Bujumbura nibwo yatangiye kwangana n'abapadiri byeruye igihe aragenda atera intambwe birerura pe rwose mwimye abana b'u Rwanda ishuri ariko agira ati ariyo yakwizanira ababirigi batabyemeye bukeye abadivantiti nabo bashaka kuzana ishuri hari igitwe rya kaminuza bukeye baravuga ngo nta mazi yahaboneka biyemeza kurijyana muri Congo hafi ya Goma
abwira Rubisoni yari shutiye yari misionero mu debane itatu mugiye gukora nk'icyabagaturika bakoze ati mwebwo ho nimuhagurukane ni dini yanyu mujyane byose niba mukwishuri mu Rwanda baratinya nibwo baryubatse hariya imudende hariya hibuguye byaje kwakurwa n'intambara nibwo abonye ko amadini yose yari mu gaturika kubaha abagaturika kuri bo bari bashebuje bose bashyira kuri nivu imwe ati mwese imbere yanjye ndabareba kimwe umuntu yagiye mu idini uko ashatse kandi ngomba kubaha agaciro kamwe mwese muri abanyarwanda nuko igihe cy'independence kiragera Rudahigwa ati tugomba kubonera ubutegetsi bucaga se tukazagenda tukagera kuri independence ibintu rero biba birasadutse ariko yamaze gutera intambwe abanyarwanda bamwe batangiye kumwumva abandi bacitse bibice hari abagumye mu ruhande rw'abazungu hari n'abagiye mu ruhande rwa Rudahigwa ibintu biracika nibwo amashyakaje nibwo habayeho Linari nibwo habayeho Parmehutu. Depuis le début de la colonisation, un grave malentendu s'est installé. Abakoloni bageze mu Rwanda, ubwumvikane buke bwatangiye ubwo. Abamisiyoneri bageze mu Rwanda bwa mbere, bemeje ntacyo bashingiyeho ko rumwe mu nzego zari ziriho, aribyo bitaga mu ndimi z'amahanga de classe sociale, ko urw'abatutsi ari rwo ruri hejuru y'izindi. Rukaba urwego ruri hagati y'abazungu n'abirabura. Bemeza kandi ko ibyiciro bibiri bisigaye, aribyo by'abahutu n'abatwa, ari ibyiciro biri hasi. Iyo ngengabitekerezo niyo yaranze abakoloni. Va devenir l'idéologie coloniale officielle. Rudahigwa rero. Noneho. Abankase. Icyo atinye kuvuga. Iyo kiragera arakivuga intambara irarota. Abapadiri baramwanga. Ababirigi baramwanga. Nabarabanga. Politiki irakomera. Mutara Rudahigwa yakuyeho amakuru yatangwaga ibwami no mu batware hayasimbuza inyongera ku musaruro utangwa n'abaturage. Yararo yashoza ngo bizironga mu gihumbi igihugu ari icy'ababigi ntigenze mwanyira gisegenya ntigira ingunge mwakigenda. Dore inka y'Imana! Akuraho n'inkuke. Ni ukuvuga inka abatware bajyanaga ibwami bazikuye mu batunzi bategekwaga nabo zakamirwaga umwami arema amashyo y'inka ze bwite. Afatanije n'inama nkuru y'igihugu yaciye ubuhake mwaka w'1954 hanyuma mwaka w'1956 aca imirimo y'agahato yitwaga akazi. Ibyo byerekanye urukundo yari afitiye abaturage. Abantu bose arababwira tumva abo tugiye kuzajya muri Loni amoko ibihugu byose bigira ahantu bihurira ariko ntabwo tuzajya muri Loni dufite imitegekere inyuranye n'ibindi bihugu. Dufite ubuhake, dufite ikiboko, dufite akazi guhinga amashiko aho umuntu adashaka, abantu guheka umugore w'umusushefu cyangwa wa shefu kumuhingira nta muhembe, umuntu akagira isambu y'igihugu abandi ntayo bafite, akagira igikingi abandi ntacyo bafite, akagira ubukonde abandi bafite hato abahatuye bakamuha amafaranga ati ibyo byose ngiye kubikuraho. Si ushefu ahembwe n'abakorerwe n'uwahemba niba adashatse kumukorera ye kumukorera. Abantu bahinge aho biyemeje guhinga si ugutegekwa. Wacyaye buciye nabwo abatamukundaga bavugaga ko ubwo abigize azabirukana bamubaza n'impamvu ahutikanyije gukuraho ububake. Ubwo yarababajije ati ko nagenzi wanyu harundu ariho tundi mu ntawe ati bwabayeho kera rero bukwiriye kuvaho.
byerekanye kandi urukundo rw'igihugu agishakira iterambere ubundi ritashobokaga bafite ibibabangamiye. Mu mibanire y'abantu, Mutara Rudahigwa afatanije n'inama nkuru y'igihugu yasabye ko bakura mu bitabo by'umusoro indangamuntu ibyanditsemo ngo umuhutu, umututsi, umutwa, ariko ubutegetsi bw'ababirigi burabyanga. Bazana udutabo twitwa amabuku identity, batwitaga amabuku, tuzanywe n'ababirigi bati muri utu dutabo barandikamo umuhutu, umututsi bandika umututsi, Rudahigwa arabyanga ati twese turi abanyarwanda. Iryo vangura ntabwo ndyemeye, bati byanze bikunze biraba. Ibyo nanone byerekanye ubushishozi bw'uwo mwami kureba kure no kumenya ukuri kutagaragariraga buri wese. Muri iyo nzira nanone yashyize abatwa ku rwego rumwe n'abandi banyarwanda abasangiza nabo, ababuza kuzongera kubanena. Ababwira ati amagambo mvuga simvuga amagambo menshi, ndabwira cyane cyane abatwa ati batwa nimuve ku butwa bwanyu. Ibyo mwakoraga amasafuri yaraje mosti ibintu bibumbwa bikorewe baza ibikombe byaraje, nimwemere mukorane n'abandi banyarwanda, mwige mureka abana bige kandi namwe abana banyu bige amashuri, aba barimu baba abapadiri baba abategetsi. Ati mureke kwitandukanya n'abandi. Le nom de son lointain pays, le Mwami du Rwanda, Mutara Rudahigwa, accompagné de quelques chefs indigènes, atterrit à l'aérodrome de Mensbrook. Mutara Rudahigwa aherekejwe na bamwe mu banyarwanda yasuye igihugu cy'Ububiligi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine n'icyenda, atumiwe na minisitiri wari ushinzwe ibijyanye n'ubukoloni w'Ububiligi. Mu rwego rwo guha icyubahiro Mutagatifu Ludoviko, Mutara Rudahigwa akigera ku butaka bw'Ububiligi yashyize indabyo ku mva ye. Umwami n'umwamikazi bari barayobotse Kiliziya Katolika baboneyeho umwanya wo gusura nyiricyubahiro Kardinali Vanery de Brunner. De la vigerie africaine, le moami les voit partout à la tâche, bâtissant les écoles, édifiant des chapelles. Aba bapadiri bera baje muri Afrika bafasha umwami Rudahigwa kubaka amashuri, kiliziya na za chapelle. Uyu mwami wari uzwiho ubushishozi yashyigikiye ibikorwa by'iterambere birimo kujijura benshi mu bwami bwe bwari bwaratuwe Kristo umwami mu gihugu cy'u Rwanda. Umwami Baudouin w'Ububiligi nawe yagendereye u Rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu n'itanu. Umwami Baudouin yahaye icyubahiro umwami w'u Rwanda maze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatanu nawe asura u Rwanda. Icyo gihe umwami w'u Rwanda Mutara Rudahigwa amugabira inka. Demokarasi yayimenye kera, yarayimenye aba wenyine, yarayimenye aba wenyine. Iyo bamufatisha tuba twaragize independence itabujije amaraso, arwana independence aba igitambo cyayo, apfa independence yemewe. Ntabwo Kayibanda yigeze aburana abavuga independence. Kayibanda yari yarabwiye Ababiligi ati
muzadutwara imyaka magana ariko mukuru mutusi ku ntebe tuyifate maze mudutegeke uko mwishakiye. Birakomeza birakomeza igihe kiragera abiri bati ntabyo udahuguye nguyu twamugira dute twamukira dute ni dukora ibi bintu byo kugira kwica udahigwa kiriho bizatubera icyago bukera udahigwa agira imigambi yo kujya muri Amerika ariko ari ukugira ngo u Rwanda ajye kuruhaba Amerika mu gihe cyitwa umwami kuko kugira ngo yunge n'Ababiligi byari byananiranye kandi abantu ntibanye mu gihe bigiye abanyarwanda benshi bari maze kumufaho bareba ibintu bigana ahubwo rubanda rwo hasi rwinshi nibwo bari mu ruhande rwe abo hejuru nibo bari bamutaye nuko bukeye nibwo agize imigambi yo kujya muri Amerika nibwo agiye kwaka pasiporo ivuyemo yari agiye kwaka pasiporo tuzajyanana umusemyi ajyanywe n'uwo muzungu mu Amerika Robinson yagiye kwaka pasiporo igihe agihari hari uwamubwira ati turiho turabirenganiza turazibashakira vuba nibwo yijyanye mu modoka yari Bujumbura asiga abantu muri hoteli Bagdasi nuko ajya ku muganga we prive w'umubiligi uko babitubwiye amutera urushinge aho yarambaraye ntiyahabyutse yarishwe n'urwo rushinge yarishwe n'indwara nuko byagenze nta bubizi uwo muzungu bari umubwiye batavuga iby'urupfu rwa Rudahigwa ati abaganga mfite uburenganzira bwanjye bwo kubivuga cyangwa se mbivuge ntiyigeze abivuga. Bararize cyane abanyarwanda twese twavugije induru twese uko tungana bajya kumushyingura abiru baranga n'umugabo witwa Garukeba ati ntawe ushyingura umwami batari imikundi aho bagennye ho kumutabariza abanyarwanda bari bahari na hari uwahari guverineri yavuye Bujumbura noneho guverineri ahaguruka ati birababaje umwami yatanze none tugiye kumutabaza kumuhamba uza musimbura tuziga ibye hanyuma ariko bari bamaze gupanga ko bashyiraho Repubulika bafite n'amazina yabo bari buze gutoramo gutegeka u Rwanda abanyarwanda bati ntibishoboka umuco wacu ntabwo umwami atabazwa undi atavuzwe ntibishoboka hari uwati niko bigomba kumera nabo bati ntitubyemeye uri umunyaru uri umubiriki nari mpari uri umubiriki ibi ni umuco w'iwacu i Rwanda wivanze mu by'i Rwanda ute ati mbyivanzemo kuko ndutegeka bati ntitubikwemereye mwishe Rudahigwa natwe mutwice ntabwo
umurambo w'umanurirwa mu mva umusimbura atavuzwe kandi arahari abiru baramuzi hari uwatishwe da nabo batishwe da umugabo witwa Rukeba yarakuriye kuba mu ntwaro z'u Rwanda arahaguruka kandi icyo gihe guhaguruka umubiri gihe ahari n'abasirikare b'abanyekongo bahari arahaguruka ati ngiye kuvotesha ati banyarwanda mwemera ko umwami atabazwa umusimbura atavuzwe mushyire hejuru batereka da abemera ko akwiriye kubanza kuvugwa bose barahaguruka icyagusesa rubanda ubwo bari hirya no hino bazanye imiheto yabo biteguye kurwana Rukeba baramubwira atumva hari uwo wazanye abasirikare b'abanyekongo uri iki gihumbi ikindi gihumbi kiragufata ata nute ahantu hava nutitonda Rukeba yari intware hari uwareba hirya areba hino areba abanyarwanda bose uko bameze icyo gihe bari bari bafatanije batya nuko ati ndemeye nuko nibwo waje umwe rumukuru Kayumba ati umusimbura ndahindurwa iryo bwami ni Kigeli wa gatanu amaze gutanga umugabe kazi Gicanda Rosary yavuye I Nyanza hajya gutura mu mujyi wa Butare ari naho yaje kwicirwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 aza gushyingurwa mu cyubahiro iruhande rw'umugabo we mu mva iri Nyanza ubutwari bw'umwami Rudahigwa washyizwe mu rwego rw'imanzi n'urugero rwiza ku banyarwanda bose kuko ibikorwa by'ubutwari bishobora kugaragarira mu nzego zose z'imibereho ya muntu n'iy'igihugu Mubito imanzi rudahigwa Giriyo waraye rukanika igitero Giriyo waraye nkubito imanzi Kuwarizi gitu uzo gato